Kana ko kwa guverineri. We, umva mwana. Fuck yes. Hano urabonye uturinete za rinete bogana ziracika. Aho umutindi yanditse n'iriva. Never mind. Oya musa wibigitinda. Tukomeza dushakisha. Ufite ubwoba rata muko. A bit. Buke ndabufite. It's okay to be frightened, Rosa. Rosa, kugira ubwoba ni ibintu bisanzwe kandi ni sawa. I remember being scared when I was your age. Ndabyibuka ndi mu myaka nk'iyawe nagiraga Feel ubwoba. better to know there was someone who knew I was worried. Someone who always said the right thing. And it made me feel better to know there was someone who... Ariko byatumaga numva ameze neza yuko kumenya yuko hari umuntu umangayikiye byibura. Someone who always said the right thing. Umuntu uhora ambwira ibintu bizima. Nkande. Like my mom. Nka mama wanje nyine ibyo yavuga mbwira. Nanje nuko yari ameze. Hakuno. Always told me to believe in myself. Iteka mama wanje yarambwiraga ngo nje niyizera. Do you think we can make it out of here? Ata uratekereza turi buze kuvana turi bazima tugenda? Just think we can. I know we can. Oya ntago ndi gutekereza ko turi buve hano ngo tugende. Ahubwo ndabizi ko turi buhave tugenda. Icyo dukeneye ni ugushaka uburyo turi bwoga ibindi biraza gukunda mwana. Nyende dufasha koga. Dukeneye na za tanka. Nambare ko mbavangira. Ariko siko mbonye nta kindi kintu kiri hari imbere cyadufasha. Baje kudutabara we. Hakuno umwana kureba. Yarebye hakuno. Babona ba scuba divers bageze hakuno. Gasani. Abantu batarenze batandatu muri iyi ndege. Umukecuru, abuzukuru ke, abasore babiri, umukobwa umwe n'umukozi wo mu ndege. Hey! Hakuno babara pepeye. Gusa mwibuke indege abiri ku gahenebero. Barishimye. Kibura babonye ubutabazi. Ubufasha. Hey! Mana yanjye. Tuje kubatabara turaje. Ewana turaje mwe muhumuri. Bariya turaje mwana turaje. Kumbi nyuma ya scuba diver yindukira wakabyara inyuma yari shaka do. Hindukira. Hindukira mwana. Turn around. Hindukiye. Hey. Hindukira nta kintu yabonye. Iki? Ko nta kintu mbonye se. Iki? Birabacanga. Shaka ni inyamaswa y'inyaryenge ubundi ntabwo shaka ipfa kwataka gutyo gusa iritonda. Ni incakura. Iritonda. Mutwaye. Yaramutwaye. Hakuno. Ye! Hagarutse ikiganza. Bumva intambara hanze. Ye! Bumva intambara hanze sinzi ariko. Kibazo. Hakuno. Agarutse akaguru. Agarutse ikirenge. Amenya ko ubwo shaka nyine iramwiyunyuguje. Murahiye aho binika. Where's the other diver? Wa undi sare ko baje ari babiri. Towards the highway. We yahise yoga imbere ku gice cya hahandi indege yari yashwanyuki. Kuri wa mwenkere wacitse ku ndege. Aba baze barebe ko bamubona. Bajana. Gasani. Hey. Shirano aya mazi ari muri indege yuzuyemo shaka. Kandi zirarya. We're gonna have to find our own way out. Nitwe turi bwishakira inzira tuvana hano mwana. Go, Eli. Mwana, Eli reka tugende mwana tujye kuzuzamo benzine turaza kugaruka. Experienced divers. Bariya ni abahanga mu bintu byo koga bariya bagiye. Base has our coordinates and backup's an hour away. But we gotta go. Kandi hano hantu n'ubundi bamaze kuhamenya kuri base byanze kunze barahita bohereza n'ubundi bufasha mwana. Nabo benzine igiye kubashira ku ndege. Hakuno. Nta kindi cyabaye. Bahise bakata basubira inyuma. Indege itaza kubazimana. The second diver. He's in the plane, he didn't make it. Wundi bazanye kuko baje ari babiri wenda cheka yageze mu ndege. But we could use a scuba tank. Niyo yaba atayigezemo twakenera iriya scuba tank afite kiriya gitank afite. Bakihumekeramo bari koga. Yego. His body must be down there somewhere.
byanze bikunze nayo nimba amafi yamuriye umubiri urimo hariya. Trying to help me look. Muze mumfashe tujye gushaka. Iki? Muze mumfashe tujye gushaka. Hakuno. Umukobwa akomeza imbere. Shano mu ndege. Ndege. Yey. Shano. Nta kintu mbonye. Ntago ndebye neza. Ariko ndaceka hari ikintu mbonye. I think so. Hakuno. Sorry hano. Genda. Let me have another look. Eva mwana. Eva arongera amanuka mu mazi hasi. Njye gushaka tanka wa muscuba diver wundi aje afite. Ya mbere y'urumvira hanze y'indege niho intambara zabe nashaka. Urumva ntago byananje neza. Hakuno. Hey. Kobwa yageze hano mu mazi. Shaka ishobora kugutungura igahita kwatakiramo. Hari ikintu ubonye? Yego. Hari ikintu ubonyemo hariya mwana. Yaranyereye. Yanyereye hakuno umusore yaranyereye. Atura mu mazi. Chad we. Atura mu mazi hano. Chad bimeze bite mwana umusa? Chad hano mu mazi. Dude, come on, get out. Musa, va muri ayo mazi. Zana ikiganza va muri ayo mazi. Kumva kwari muri ibyo yibaraguza ari mu mazi. Icafu yanyokewe. Shaka. Shaka vera mwambara. Chad mereza akaboko kawe mwana. Shakira mwambara mu mazi. Hakuno ubundi shaka igufashe iguvanaho mu rubavu. Ikibuno igipande kimwe gahita igitwara. Nta mikino ibifite. Gasani. Ayiwe Chad. Kigali we. Chad hakuno. Kiss. Hakuno. Chad akagurira gaciye. Shaka. Yewe mwana shaka. Ujye nyuma y'aya marido wa mwana yari ibintu utagomba kubona. Bikore none asije nyuma y'aya marido wa mwana we. Mwana muto yari ibintu batagomba kubona. Ibi bintu byazamutera turoma igihe kinini abashije no kurokoka akava aha hantu. Kandi aho bakohereje amaraso ari mu mazi. Shaka ireha ikintu cyitwa amaraso. Areha. Shaka ni impigi yo mu mazi. Dore amenyo tu. Ugura ihisi gaca. Hakuno bazana. Ibintu by'ibibandage babanze bazirike. Amaraso areke gukomeza kumanuka ari menshi. Hakuno. Okay, kurura hakuno. Ayiwe. Ninjiye nayo. Tuyikurure. Hakuno bamukubitaho za kaca ku maguru ni imigozi. Abanza barazirika akana hakuno nako. Kana hakuno ari kubyumva byose. How bad is it? Hata ni bibi bingana iki? Sinzi. Amuziritse. You're gonna be fine. Uraza kumera neza mwana. I can't feel my foot. Kakaguru kanje ntari kukumva icyo atazi kacitse. You've lost your leg below the knee, Jed. Akaguru kawe kacikiye munsi y'ivi Jed. Chi. Gasani. Kineka. Wakora iki wowe? Kajya gatakanagiye mu mazi fihisi mwanjamo. Triathlon plans, huh? Yeah, but imipango yanjye yose iri kurangirira. Gonna nail your weight loss targets? Jesus, Kyle. Kairo wa mukinga. Tera gastora ariko wapi? That's probably one could wish for. Data niwe murara wanje nakifuje kuva na kera mwana niwe nakifuje ko tuba turi kumwe. Bebe. You have a blanket. Pillow. Namufite nk'ikintu kiringiti cyangwa nk'umusego cyangwa iki. Hakuno. Kiza cyane. Shira hakuno. Shirano. Kiringiti ataza gukonja. Hano buri kubura amaraso menshi. Cyecurano. Kana. You okay? Meze neza.
akana gato yego meze neza Let's make it out of here. basi mwe muze kuva hano mugende Really? I can. Muje murabona nahava si nje wapi nje ntago byakunda I've seen a lot worse in Iraq. we nabonye ibirenze ibi ngibi muri Iraq Soldiers you wouldn't have given a prayer for and they came through. ibintu n'abasirikare bari baramaze kwiyeba batanasengera ariko baza kubinyuramo How can you? rero nawe uraza kubivamo niba barabivuyemo uranyumva We just have to find those masks. icyo dukeneye ni ukubona ziriya masks zo guhumekera na diving cheer nta kindi kiraba gisigaye tureta twoga tuzamuke hejuru Genda dushake cya gikapu mwana dushake cya gikapu cy'icyatsi kimwe bavuze kare ngo cyari kirimo diving gear ebyiri ariko zitari mu mwuka wo guhumeka bashaka ukuntu baza kuwongeramo ebe dore inzira ijya aho tubika imizigo ni iyi ngiyi Let me go. reka ngende mwana ugende uretse ko harimo amazi mwana Here's a flare. basukoresha The flare luggage is kept on the right side. ibikapu bidasanzwe tubibika mu gipande cy'iburyo bya bikapu byihariye birimo ibintu byakwangirika hakuno ikindi cyabaye icometsemo hano tugiye kujya gushaka igikapu kirimo tanka ebyiri bashobora kongeramo umwuka bakaza kuzihumekeramo bazamuka yamanutse mu gice cyo hasi cy'indege manutse mu gice cyo hasi cy'indege reba ikaza kubona icyo gikapu ibintu byose byangiritse hari ukumanukamo hano ugahuriramo na shaka noneho sasa nayo nta kintu waza uyibwira kobwa hano kizimo hano hasi sinzi hano hasi igikapu yarakibonye igikapu cy'icyatsi bavugaga kigeze hano arakibona kirimo tanke ebyiri ngo bakeneye ziri buze kubafasha mu koga bazamuka bajya hejuru kureba hakuno cyewe sinzi icyamukanze Frey irazima ya Frey yaramanukanye irazima hey Eva Eva we hey kizo nuko mazi maremare nkaya nta ngona zibamo hapi buri ingona ntago ziba mu mazi maremare zibanu mazi magufi kandi nabwo atari mu munyu hakuno aburi ikivu ntiwabona ingona kuko ari amazi ari mu munyu hakuno dore maske dore imyenda yo kogeramo hakuno yatangiye kuba umweru Jedi yatangiye kuba umweru ko hari menye zonyine se mwana we We're never gonna get him out of here. n'ubundi uyu murara wacu ntago turi bumuvane hano urebe ukuntu yabaye tangiye kuba umweru maraso ari kumushiramo hano byanze bikunze urapfa ngomba kugerageza mwana sheri sweetheart we ihangane mwana You always said you wanted to go to Alaska. ukuntu kera wajya iteka ryose wajya kuvuga ngo ushaka kujya muri Alaska Northern Lights. ukajya kureba urumuri rwo mu majyaruguru We'll go soon, okay? tuzajyaho vuba cyane mwana Yeah, we say that. ndabizi twarabivuze Well, this time I mean it. kuri inshuro ibintu mvuze mwana ndakomeje But they're not all that hyped up to be anyways. mwana ndaceka nta bundi buryo nawe nubwo ubivuze urabizi ko nta bundi buryo ikibazo If it wasn't for me, you wouldn't be in this mess. iyo ataza kuba njye ntabwo ari kwisanga muri ibi bibazo rebe kobwa kureba hano hey kureba hano sinzi icyo wabonye igico bari igiki ndege yabira cyane kugahene be nta bandi badayiva tubahereza igihe mwana Roza bari buze kuza
reba hano umusore we gasani oya oya bebe Eva I'm sorry. babarire mwana. What do you mean I'm sorry? Shatse kuvuga iki ngo nihangane? Nihangane musore ntabwo yarenze aho ngaho. Jed wapi? Jed ntabwo yarenze aho. Yari ariko we twagupomshe birakunda nawe biraza gukunda kandi we n'amazi yari yaboneza ariko uyiwe ni urupfu bisanzwe. We muko uretse umukobwa yifitiye igisuko gishyashya ari mwebwe mwaba mwahangayikishijwe n'igisuko cyanyu kigiyemo amazi. Mbabona Jed tried to help me and I got him killed. Jed yaragerageje kumfasha none birangiye mwicishije. Yaragiye agiye kumufasha koko. You believed in me. Wanyizereyemo Jed. Yizereyemo. He was brave, wasn't he? Yari afite umutima ukomeye sibyo hari? He always tried so hard to be brave. Wakomeje kugerageza mwana ngo ugire umutima ukomeye. I've never had to be brave. Nubwo nje ntigeze mbigerageza kugira umutima ukomeye. I'm brave now. Ariko ubu ngubu urawufite. First my mom, then Bwa mbere hapfuye mama, Brandon. hakurikira Brandon, Jed. none hapfuye Jed. I haven't got anyone left. Nta numwe nsigaranye. Imiryango imushizeho. Nawe ntari shoka ari buze kurokoka ahantu ari ikibazo. Kiraho indege igira gutya irongera yisunikaho gatoya igice cy'imbere cyo barimo icika ku ndege. Ibyo byari biki? Ibyo byari biki mwana? Hakuno nebano Water is rising much faster. amazi ari kuzamuka byihuse. Amazi ari kuzamuka yihuse. Turakora iki? We have to get out of here. Dukeneye kuva hano tukagenda. I don't think we should do this now. Ntabwo ariko kanya keza ko Fresh kubikora. food. Kuko amafara ahita turya ubu tumeze nk'ibiryo kuri. Amafara turya. Hanyuma y'amazi si yo yaragusiga uri muzima. Bubbles. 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 Ndi wa mwana yababwiye ati Like Rosa. kugira ngo woge uve hano tugende kugira twoge tuve hano tugende hari ukuntu ari amafi ashaka atinya kubona za bubbles cyangwa twa tuntu tuba tubira mu mazi. Said. These canisters, we can't Izi kanisa use the gas to breathe. But ntabwo twakoresha izi gaze guhumeka ariko blow bubbles with the sharks? twazikoresha za bubbles ku buryo shaka zihunga. They're pretty small. Bagafungura umwuka uri muri utu tujire ukabirira mu mazi. Have any effect? This Kuriya kuntu amazi agenda umwuka ugenda ushaka inzira uyavana mu mazi agenda abira za shaka zibyanga. Sinzi ukuntu nabyita mu kinyarwanda munyangane. Ntabwo ibintu byose mba mbizi hano. Deal with the sharks. We still have to swim through. Ese bwo twabasha gukemura ikibazo cya ziriya shaka murabyibuka ko tugomba koga tugasubira hejuru. the diver's scuba tank. Ariko hari scuba tank iri hariya yababa divers. Down there. Byanze bikunze hano. Okay. So hakuno rebe Are you okay? meze neza mwana. I can't do this. Ibyo ntabwo nabishobora. Wabikora. Ntabyo nakora. I'll help you. Nagufasha. Help me because no one helps me. Ntabwo wamfasha kuko nje nta muntu ujya umfasha. Mwana nawe yifite depression tu. Mwana yifite depression. Kid, Nkiri umwana mutoya. Dad used to take me swimming. Papa wanjye yajyaga amfata akanjyana koga. And this one day Umunsi umwe I dive right to the bottom of the deep end. naroze ndinda ngera ku ndiba yaho twari turi kogera. But I got in
trouble. Ariko nisanze mu bibazo. Ukuntu byagenze. Too far to get back to the top, and so Usubira hejuru byari ikibazo. I was just holding my breath. Nafashe umwuka wanje ndawufunga bifatika. As I could. Uburyo bwose nari nkeneye, nari nshoboye igihe kinini cyane. That he'd help me. Nizeye ko papa wanjye ashobora kuza kumfasha. And he never did. Ariko ntiyigeze azanga ntabara mvane muri ayo mazi. I only just made it to the surface in time. Icyo nakoze nuko noze nkazamuka nkagera hejuru kandi nkagerera ku gihe. How long did you hold your breath for? Umwuka wawe ufunze igihe kingana iki? Kandi akaramubaza. I don't know, like Simbyibuka? 2 minutes, I think. Byari nk'iminota 2 ndakeka. Minota 2. That'll be enough. Iyo minota 2 ariko yabihagije. Cyabihagije. Hakuno. Kobwa yaje hano, garutse hano, kira gutya afata ibyo afata nimba ari ibiki. We need more. The more bubbles we have, the more chance Turaza gukenera bubbles nyinshi. of finding off the ship. Tuzibona niko zashaka nazo turi buzirukane. Hakuna majire baze kuyafungura zashaka nimba ajya gusohoka zibone ziriya bubbles dore shaka ziri guhunahuna hafi y'indege to. Nta hantu ziri kujya. So zibereye iwazo nyine ubwo Imana yazigaburiye. Ngo akileta mtoto analeta sahani yake none. Indege iracyari gucikamo. Indege iracyari gucikamo. Hakuno. Ha. Indege kize gutya. To. Igice cy'imbere nimba ari cyo barimo, nimba ari cyo bari mu kinyuma. Ariko ni muri kiriya gice barimo n'ubundi ni kubera ko hakuno nta kindi cyabaye. Bambara imyenda yo koga do. Bambara imyenda yo koga. Imyenda yo kogana. I broke the school record in front crawl when I was 16. Mfite imyaka 16 naciye agahigo ku ishuri mu koga. Without a wetsuit. Kandi ibyo gihe naciye agahigo nafite suit yo koga. Yeah, thanks. Hakuno umukecuru ikintu akoze sinzi nimba mu kibonye. Imyenda yari yo kogana n'imikeya. Yaremeye arabeshya umukobwa itabibona. Kureba hano dutore zashaka. Hey, what do you want to be when you grow up? Data akane n'ukuri ushaka kuzabika. Something to do with animals? Je nshaka kuzaba nk'umuveterineri nyine ahantu nzajya mvura inyamaswa. Nk'umuveterineri. What do you want to be? Wowe ushaka kuzaba iki? Nyine ntarifatira umwanzuro ngo yavuye mu ishuri ryigisha iby'amategeko. I'm going to go back to college in October and Je nzasubira muri kaminuza mu kwa 10. finish law school. Je kurangiza amasomo yanjye nigaga iby'amategeko. But first, let's get you back to your mom and dad, okay? Ariko mbere na mbere ngomba kukuzamura nkagushyira mama wawe na papa wawe. So, None what are your plans for if we get out of here, huh, Sky? Pangu ufite n'uwe nituva hano tukagenda. Oh, I'm gonna go back to Guadalajara Ngomba kuzahita nisubirira iwacu muri Guadalajara. and marry my partner. Cyende kingiranwe n'umukobwa dukundana umwunganizi wanje. Hakuno bari kwamba. Choose your next words very wisely, amigo. Nshuti yanjye amagambo ugiye kumbwira uyahitemo witonze. I don't have any. Nta jambo na rimwe mfite kukubwira mwana. Except he's a lucky guy. Usibye kumubwira yuko ari umunyamahirwe kuba gufite mwana. Let's get out of here. Reka tuve hano tugende. Bagiye koga bazamuke hejuru. Hey! Nyagasani. Hakuno agiye gusiga boyfriend we bakundanaga ndagukunda mwana. Ndamukunda bitanga iki? Shira hakuno. Shira hakuno. Rebe. Ye! Hakuno. Ya majire bambaye nuko yafungura agenda atera umwuka mu mazi hasi za bubbles ziragenda zirukana zashaka. Calm. We're sliding down, man. Can you feel that? Stay calm. We tuza Tell mwana. me to stay calm. Wimbwira ngo ntuza ariko. Sliding down, man. Ntabwo uri kumva ko indege iri kunyerera imanuka mwana. Hakuno. Hey. Jano kureba dora kugahenebera ahantu indege yitendetse. What? Ni kugahenebero iki mwana? Nothing. Ntacyo. Hano turi indege to. Skigiri wewe yarabonye bwa uramurenga mwana. Turi kugahenebero aho u Rwanda ruherera kanya kari kuko si indege yaminuka. Barakora iki? Shareka ninywere byeri n'ubundi zapfe ntafite icyaka amambaye gupfa uyu munsi wa pejo cya gicedo tayari cyamanutse gityo
nimba ari cyo barimo nimba basigaye mu kinyuma yangare nawe bari mu gice kigiye uko cyamanutse tu gice kimanuka gico hey gice cy'indege kiri kumanuka nicyo barimo hakuno sinzi ariko We're okay. tumeze neza mwana We just need to stay calm. Keneye gutuza Don't make any rash movements. kandi ntitugire ikintu dukora duhubuka It's a plan. tugomba gukomeza kwizirika ku mupango wacu hakuno hey ko bari muri ibyo dukomeje kumanuka. The scuba tank should have 2 regulators. One, I'll give to Rosa. The rest of us can... The scuba tank should have 2 regulators. Janze bikunze scuba tank yuriye mugabo waje hano regulators ebyiri One, I'll ndaza kugwereza akana we Rosa use the other one. indi twe turaza kuyikoresha nk'abantu bakuru turayisangira. That's how we iyi get ndege out. bari mu gice cy'indege cyasigaye sorry iyi ndege Once we're away from the plane, we pull out tumara gusohokera muri uriya mwanya uri imbere wacitsemo my jacket cords. nibwo turi buhite dukurura imigozi y'aya majire kugira ngo aya majire ahite yihaga. Don't inflate it until we're outside, okay? utaza gukurura uwo mugozi paka tumaze kugera turanyumva akana Can't guarantee we reach the surface. turaza kugenda dusangira scuba tank imwe iyo turagenda duhumekeramo kandi nta kindi Hesitate. nimbabwira ngo tugende ntitujijinganye uranyumva Kyle, do you understand? No uri kunyumva kayo hesitating. ntiwuje kujijinganya duhite tugenda You believe me? uranyizera mwana hakuno hey hakuno Chechuri yaje hano rebe usite ku mwuzukuru wanjye Rosa sibyo ndakwinginze I would do anything for her. nakora byose ku bw'uyu mwana uranyumva And I'd only slow you down. kandi njye ndashaje usibye kubasigaza inyuma gusa ntago ndi butumwe mwoga ngo mugere hejuru je mureke nisigarire Chechuru You remember when we used to go to the zoo? uribuka cyagiye kera mu minsi ya kera ubwo twajyaga tujya muri zoo You wanted Grandpa to be in front wajya uvuga ngo sogokuru ajya imbere and me behind to watch him. jewe njye nyuma nkomeze ngucungire sibyo mwana wanjye hakuno It's a bit like that now. kuri inshuro nabwo niko bigiye kugenda Here. ariko muzehe ntawe uri hano But he's watching over you. ariko ari kugucungira aho ari hose Don't not believe that. ntabwo ubyizera sibyo ngibyo hasi ntabwo ubyizera Lips. ufite na ka Mr. Tibbs kagakinisho kiwe ndetse n'uyu mukobwa Eva bose barahari nanjye ndahari ko mucyo cyo okay nicyo gihe ngo tugende uyafata akana Can you see a shark? You pull the cord. muke banashaka uhita ukurura uyu mugozi uranyumva hako Let's do this. reka ibi tubikore reka tubikore ibintu barabikora cyangwa ntago babikora ese barabasha kugera hejuru ku mazi hejuru cyangwa sinzi ikindi cyabaye hakuno bamanutsemo hasi mu mazi basigaye mu gice cy'inyuma cy'indege apana cya kindi cyagiye All clear. byose bize neza ubu twagenda ntashaka ndi kubona yewe ishema nawe Rosa kana kanje uzukuru kanje umukecuru yaragasezeye yabonye ko n'ubundi watari buze kugera hejuru yagasezeye bwa nyuma ati nimugende Ready? uriteguye mwana 1, rimwe kabiri 3. gatatu bahita bicomeka amazi umukecuru yarabirebye Proud of you. genda kandi ntewe ishema nawe mwuzukuru wanjye umukecuru yasigaye gutyo boboge bazamuke baceho aritanze umukecuru yitangiye umwuzukuru we hey! umukecuru yitangiye umwuzukuru we komeza imbere babo baracyari koga baracyari mu ndege ntago barayisohokamo bagomba kugera hahandi indege yamanyukiye kujyana abona shaka dore shaka do ngiyo arabanza agira gutya fungura za babozi nkuko ukubita amazi wagakubisa amazi shaka irabura shaka iti kwepa hey! shaka iti kwepa muze dukomeze tugende mwana ye meze neza mwana uriteguye abantu nabo basigaye hano umukecuru uze gutya yambara nawe nk'uko ugiye koga ariko mu by'ukuri mukecuru we nta gahunda afite yo koga ibyo bimaze kuba umukecuru amaze kubona abana bose bagiye ugeze gutya
aritegura arabizi ko amazi agiye kumwinjirana kandi ari menshi. Umukecuru ati n'ubundi njye nta kabaraga mfite, sinshoboye sindi bugere hejuru. Yaraje yicara hano, ubwo nyine ikiba nicyo, ubwo Imana yamwandikiye ubwo nuru nta kindi. Sigaranya akagofero k'umusaza bakundanaga, arangije aravuga ati uzite kuri Roza umwuzukuru wanje, gushyize mu biganza agasani. Hey, we yarasigaye. Tayari ndege namwe murabyumva. Aba bari hano Rihano hindukiye abona umukecuru ntago yigeze aza. Ubonye umukecuru atigeze aza, yasubira inyuma aje kureba umukecuru. Isore subira inyuma aje kureba umukecuru. Jarano wapi yifunze. Uyu nawe afite ubwoba bwo koga. Uyu mwana afite phobia, afite phobia itamwemerera koga ngo kera yigeze kujya mu mazi aburira mu mwuka. Azi ko papa ari umutabara ntiyamutabara. Ntabwo nabishobora, ntabwo ibi bintu nabishobora, ntabwo nabishobora. Hey, hakuno ntabwo nabishobora. Uyavuye aramufata vayo tugende. Kumbe yagiye kuza shaka yagiye kuza kumutabara, sanga Shaka iramwambaye. Wa mukozi wo mu ndege yaje gutabara, sanga Shaka iramwambaye. Tayari Shaka aramwambaye. Dore cya gice cy'indege, indege yamanyukiye niho bari busohokere bakazamuka. Kobwa hano sohokeye hano, gerano bonye nde bonye wa muskuba diver bwaje kubatabara. Dore tanka ko karayifite. Hey, ereje akana kabanze gahumeke, dore ni nako gakeneye umwuka. Narabanza afata hana humeke. Izi tanka za muskuba diver ziba zifite kureba hakuno. Mwana bahuka ngwino hano, mwana ngwino hano. Shira nawe ngo hakuka uhumeke. Fata ngo hakuka nawe uhumeke. Hakuno neba mwaya kuka humeke. Mwana wa murara wacu se wapi? Mukecuru se we wapi? Bose basigaye. Mukecuru yabonye atari bugeri yaje yisigaye mu ndege inyuma. Ngo murabyumva iby'amazi yamukoreye. Murara we Shaka yamwambaye. Basigaye bano batatu. Kandi nabo uko batinda ni ikibazo. Hey, nabo uko batinda ni ikibazo. Kubatinda hano nuko ushobora gukomeza kubashirana. Shaka zishobora gukomeza kwiyongera. Yafashe tanka banza ayiheke, bazamuke bari kuyihumekeramo. Filime witonze. Buriya nakubwiye ngo nta bapfira gushira, nta bantu bapfira gushira. Ko byagenda kose Imana ntijibura uburyo ikoramo ibintu ikitabarira abantu bayo do. Mugire mugende mwana, mugire mugende. Hakuno nawe kurura kuka, mugire baceho bagende bigishyushye. Hey, kurura gutya ko yagakuruye ijire. Tayari ijuru ucikurura indi kuzamura hejuru. Bahise bazamuka hejuru. Kobwa nawe uko yagasigaye hano tarajya kure Shaka. Shaka yavuyeyo, Shaka yavuyeyo. Kobwa hano iramubona, dore ngiyo ntago afite uburyo yayikwepa. Dore amenyo do. Igeze hano yumva amaraso ayihumuriye hakurya. Zikunda amaraso do. Icaho ako yahumekeraga iragatwara, iragakubitiye. N'ibirinete yari yambaye tayari tarajya kure hasi indi nayo yarayibona. Banza itsimba hakuno, itsimbe hakuno. Vayo hano sinzi ariko taragenda. Hey, taragenda. Indege iramanuka, cya gice hasigayemo kimanuka gutyo. Sinzi ariko sinzi. Mukobwa indege iri kumumanukana. Indege uko yakamumanuka nimwerekeza hasi, mwerekeza hasi. Kize gutya uduteba ariko sinzi ko ari bugera hasohokera. Indege itarakomeza ngo ikomezemo hasi.
hari naho ugera inyanja ikagukanda ubwayo, inyanja ikakwikandira ugize gutyo. Ari kubona aho gusohokera ariko ntabwo ari kuhagera, ari kubona aho gusohokera ariko ntabwo ari kuhagera. Ahwi ndege yayicomotsemo, ndege yayicomotsemo kira gutya. Nawe afungura jire, we agafunguye jire. Jire hakuno babarya indege, babarya indege naryo barateganya rica munsi, arica munsi. Ndege yamanutse gutyo, umukobwa yoga azamuka hejuru. Hano kubera jire yambaye rero iri mu mwuka, kandi umwuka ukaba urusha densite amazi, sibyo ra? Hano umwuka uhita ukuzamura hejuru, uzamutse hejuru sinzi. Veda ngena hakuno umukobwa ugirana akabaraga karamushiranye, tangira kumira nkeri, tangira kumira nkeri. Gusa kwa kabaraga kakamushiranye, ijire irakomeza iramuzamura kuko yo irimo oxygene. Akomeje kuzamuka gutyo ntago akiri kubuja. Geze hejuru nikuyanyweye nka kakenzi, murabyumva namwe. Uwodo ninjoro mu gicuku. Hey! Yeah! Umetse kuka! Ubumeze nk'uzutse. Umetse umwuka yisanga ari hejuru y'amazi. Igeze hejuru y'amazi. Ariko nabwo aracyari mu nyanja rwagati. Hakuno geze hano bonye kagapupe ka wa mwana. Bivuze ngo nabone hano bazamukiye, kandi umwana yakazamukanye, bivuze ngo nawe yageze hejuru. Ebye iburyo n'ibumoso wapi nta kintu abona. Gusa yambaye ijire n'ubundi ntabwo yasubiramo hasi, keretse ijire iramutse ivuyemo, kuko ntabwo wabasha koga ngo woga amasaha 5-10 utarananirwa. Bikunde ntibwatinze, namwe murabizi kajugujugu zize gutabara zaje hakuno, nubwo zaje nyuma, zaje birangiye. Polisi zo muri filime nk'uko muzizi namwe, sibyo? Zaje birangiye. Umukobwa hakuno, umukobwa kwa guverineri yaratabawe, bamwerereje hakuno ikintu cy'igikandara cyambare tayari. Bamuzamuye batyo. Hey! Nimba abandi bo baje kubatabara, nimba byagenze bite? Kumbe kugera hano wa murara wakoraga mu ndege niwe wamwakiriye, bose bisa nkaho barokotse. Wa murara n'akana gato n'umukobwa tayari bageze mu ndege. Undi rero bamahirwe bagize nuko indege yaguye mu mazi, iyiza kugwa nko ku butaka noneho. Yogokurusi wapi, Yogokuru ntago abashije kurokoka, bamwambitse aluminium. Akono ebe Papa said he wanted Mr. Tibbs with him if he was in trouble. Sogokuru yaravuze ngakenera kano gapupe buri gihe cyose ari mu bibazo azagakenera. Need him anymore. Rero ndaceka ntakigakeneye, wasigaye muri iriya nyanja azagakenera kundusha. Bana hakuno afasha gapupe. Sogokuru yaramubwiye ati nzajya ngakenera mu gihe ndi mu bibazo, nanjye nagakenera. Yagasize mu nyanja, asigarene na sogokuru. Umuryango w'akana usigaye aho ngaho, sogokuru na nyogokuru. Ikindi cyabaye
bafunze indege yari bacaho barabatabara. Iyi ni Sierra Oscar 10. Umwana wa guverineri umukobwa we turamuzanye. Ni igitangaza kuba uyu mwana yari akiri muzima. Mu magambo make yabashije kurokoka abantu 3 nibo dutahanye muhira. Impanuka y'indege yabaye niba mubyibuka uko filime twayitangiye. Hakotsemo abantu bangahe? 3. Umukozi wo mu ndege, umwana w'umukobwa ndetse n'akana gatoya babashije kurokoka. Hey! Ahangaha ubundi uragenda ukajya gutanga icya 10 n'amaturo n'amashi. Hano uhita ukizwa. Hano uhita ukizwa ubundi. Byarabaye ko bakabatabaye. Ntabwo ko na filime yacu ari uko igenze bahitaga no way up cyangwa se ngo nta nzira izamuka hejuru ihari iva muri iriya nyanja ngo tuzahure mu zindi zikurikira. Njye banyita Gaheza, banyita Simba. Ushaka kwamamaza nimero yanjye ni 078 022 4403 cyangwa 078 21 29 503. Sibyo? Ciao bye bye. Gure subscription kuri website gasobanuyefilms.com. Abone migura amafaranga 7,000 ku kwezi, 4,000 ku cyumweru. Ngo turahuza guhura mu zindi zikurikira mu kanya. Dash kanzi. Past this point I'll go electric like a power plant.